panga ariko basikare badushaho indani batwugururiye badushira indani mu gipanga icyo gipanga tugishyitsemo baratubwiye ati muhagarare ngaho baradusopa karangamuntu twari dufise badusopye karangamuntu badushyira mu cyumba barugara nta gusohoka hageze tugumye ku mugoroba niho haza imodoka z'igisirikare bajya saa mbiri niho hagera ku mugoroba haza imodoka za gisirikare niho bazana imodoka saa mbiri y'ijoro baduhereza amakoti amaboti amashesheti ngo aho mugiye mu kazi ngo hari ibishanga ibyondo ngo hari ibyondo niho badushikana kuri Tanganyika oya kuba twabona turinzwe nta jena niho mu nyuma dushyitse kuri Tanganyika batwuriza ubwato turenganye Tanganyika tuba dushikanye muri Congo twakiriwe n'uwitwa Richard niba dushikanye mu bijabo dushyitse mu bijabo twakiriwe na Musa na Colonel Ali abo ni bo bayobozi jena nabashije kubona abo jena natangajwe n'ibyo mbonye nshyitsemo atari byo bari bambwiye nemera nabikoze ku mbaraga ku ngufu kugeza ari saa cy'umuti wanjye ntuzamuhagaze nari nzi yuko ngaruka nabwo nagarutse kuko bake banyukanana mu gipangu nabaye nk'ubushimuzi niho bashikana mu gipangu barugara baransopa ibyo mfise byose karanga muntu ndashyira hasi banshyira mu cyumba barugara nari umuhinzi twakurimiraho jye nari umuhinzi niyo famuzi niwo kazi nakora k'ubuhinzi kw'inteko namwe abacamanza yewe icyaha ndegwa ndacyemera kuko nagifatiwemo ariko uku cyemera kwanjye nuko nagifatiwemo ariko mu kukijyamo nta bubasha nta ruhare jyewe runini nigeze ndakigira kucyemera nuko nagifatiwemo yewe kujya muri P5 nta gahato bigeze bashyiraho ahubwo nagiye nanjye nzi yuko ari akazi agahato kaje kubamo kugira nkore icyo gisirikare kitemewe nuko agahato nagahawe n'uyu fande mubona ngaha ariko mu by'ukuri njya guhaguruka ku butaka bw'Ubujumbura njya muri Congo nta gahato nagiye nzi ko ngiye ku kazi njyewe nakoreraga mu bintu by'amashuri nakorera mu bintu by'indabyo mu majaride hama nza kubona umuntu ambwira ati hariho umuntu yamye ashaka kugira ajye kuma akazi ko kumuterera amashurwe mu rupangu umuntu uvuye muri jaride i Burundi narindi Bujumbura ariko uwo muntu bambwira ko ari umutanzaniya ariko aba mu Gihosha yewe aho yari kuma akazi kuko yari ari Bujumbura kandi n'ubu ngubu yari abimbwiye yuko ashaka kuma akazi si ukuvuga ngo nagiye muri Tanzania ahubwo bambwiraga ko uwo mugabo umubosi ari umutanzaniya ntabwo nari bwamenyere niba urupangu ruri Bujumbura cyangwa se ruri muri Tanzania ariko wambwira akazi yambwiraga yuko ari umugabo w'umutanzaniya hama ndagenda batabangiza ahantu bita mu Gihosha aho kwa cyuma na Rashidi bakorera ubwo ngubwo ndahageze nta kindi kintu nigeze nkorerwa nanjye nashyitse bankuramo ibyo nari ifite imyenda n'amafaranga n'ibirato nari nambaye ubwo ngubwo nyumara kugera aho ngaho nibwo nahasanze abandi mu rupangu barimo barabakoresha ibintu bitandukanye
Jewe rero mageze mu rwo rupango nibwo nange nagiye kubona mbona mbonye uwo bita cyuma n'uwo bita amaso ubwo ngubwo batangura kutwigisha batangura kutwogosha maze kutwogosha nibwo batujyanye mu cyumba ngiye mu cyumba mpitasangamo abandi abo bandi rero nasanzemo nabo nasanze bogoshe bari mu cyumba bari mu cyumba muga twari mu byumba bitandukanye nibwo nagezeho rero nza kubaza bati se yewe nsanzwe nkorera mu bintu by'indabyo ariko kumbonera ibintu mbonye nsanze ngaha mwese tugiye mu kazi kamwe atoya ubwo bamwe bari babimenye ko ari igisirikare mu kuraswa twa twatandukanye n'uyu fande wacu bakimara kuturasa twahise dutandukana oya inazo nari esikoti yiwe natwara imizigo nari umusirikare nyine usanzwe wiwe nagiye Burundi muri 2008 ukuntu byagenze rero jyewe njya kuva njya kujya aho ngaho mu mutwe utemewe ukuntu nahabaye ku gahato nuko nahashitse sanga uyu afandi wacu afite abandi basirikare arimo arigisha ibya gisirikare ubwo ngubwo tubwira yuko ari ukwigishwa igisirikare mugabo mu bo twaturi kumwe bo bakaba bari bazi yuko nabo ari akazi umwe aba babashije kubaza ati se ko twebwe twaje tuzi yuko tuje gukora akazi kazajya kaduhemba ku kwezi none nkaba numva ko ari igisirikare mudushyizemo iki gisirikare se kizajya giduhemba gutatereka ariko nta bintu byo guhembwa nta kandi kazi mujeho muje mu kazi k'igisirikare ubwo nibwo twabaye aho tumara iminsi ngahe turimo turaruhuka nk'icyumweru cyumweru giheze ubwo yatangiye kutwigisha ibijyanye na gisirikare atangira kutwigisha imbunda n'ibintu bya parede iyo umushahara ntago ari igihe wawusabye nta mushahara nigeze musaba ku giti cy'iwanjye nta bushobozi nari mfite kuko noneho njyewe ubu ngubu nta bushobozi nari mfite bwo kuba namwegera ngo tuvugane kubera yuko kuri we njyewe n'inutse nari mfite n'igihagararo nari mfite n'igihagararo arimwo nta kintu twari dufite tuvugana we byiwe nuko yaduhaga abantu batuyobora gusa bati mubakoreshe ikigezweho niba ari ukujya gusenya inkwi niba ari ukuvoma niba ari ukujya kwiga ubwo mubakoreshe iki ngo hari ibyo yapanze by'amahoye igihe nakoreraga muri cara mu ishyamba ukuntu twavuye yadushyize kuri foreni tuba ati buri muntu afate umuzigo wiwe tugomba dufungure umusururu gufungura umusururu rero nawe wari uzi aho arimo arerekeza twebwe twabonye tugenda tumara amezi atatu mu nzira ubwo nibwo twageze mu nzira aho bita za masisi za nyabyondo niho bahitaga baturasa twagwa muri yambushi baraturasa njye ntabwo nari esikoti yari nk'uko bari bantuye bagiye guhaguruka njya gutwaza imizigo ama esikoti yari nibwo tugenda nta kintu yigeze atubwira ngo tugiye gukora iki yavuga yuko umusirikare nta kintu ategerezwa kubaza niba yavuze ngo tugende ntitugende nyine woda ni woda nta kindi uba utegerezwa kubaza intego njyewe nta ntego yigeze ambwira gusa naguma numva bagenzi banjye bavuga yuko ari ugutera igihugu cy'u Rwanda muri P5 nabayemwo kubamwo mbizi nuko batubwiraga yuko iki gisirikare ari icya P5 intego P5 yari ifite yari iyo gutera igihugu cy'u Rwanda njyewe ukuntu naje gufatwa nafashwe ari cyo cyenyine kubera yuko abandi njyewe nari nasigaye inyuma abandi bamaze kugenda njye nahise mpatira mu ishyamba njya kwihisha abandi barabandanya baragenda bageze imbere nibwo babarasa baratatana ubwo bigeze ku mugoroba bagiye aho nari nihishije hari hafi y'ikigo cya y'ikambi y'igisirikare cya FARDC naje kubimenya ariko muwe n'umunyagihugu waho ambwira yuko ahantu ndi ari hafi ya FARDC
akimara kumbwira uko ngoko nibwo nahise mvuga ati yewe nahandi hantu najya ahubwo reka mbanze ndendera amasasu abanza agabanuke noneho nze kujya kureportinga muri icyo kigo narajya kureportinga hageze ku mugoroba ndimo nditegurira kujya kureportinga nibwo aho nari ndi haje guca umusururu w'abasirikare ubwo agica umusururu w'abasirikare nigihe watanze kubabona nitamanika amaboko nitandatangura ndivuga nibwo bahitaga bafata batabaranjyana si ukubeshya kuko ibyo ndimo ndavuga uko byambayeho ni uko nyine nuko n'ubundi n'ubwa mbere nabivuze